Turongeye turamwakiye, yitwa Damour Munezero, ni umwe mu bari baje muri competition, akaba yanagakanye umwanya wa kabiri n'ibihembo bitandukanye, ariko yari yagaragaje imbaduko ndetse n'ubushake nawe bwo kuza. Uriyumva ute uyu munsi? Yeah, meze neza, ndiyumva neza. Ndabanza gushimira Radiyo Imanzi na Home Golden White batumiye kuza guhatana. Umwanya wa kabiri ni umwanya wanshimishije. Yego, nifuza kuba uwa mbere, nicyo twese tuba twifuza, ariko umwanya wa kabiri nawo uranshimishije. Numvaga mwese muvuga buti umuntu wabaye uwa mbere n'ubundi yari abikwiye. Iyi competition yari imeze ite? Ni iki cyagutunguye uyirimo? Yeah, urebye ntabwo byatunguranye cyane, bitewe n'uko twakoraga kuri radiyo duhamagara. Urabona ko n'ubundi bagenzi banjye twahatanye nabo ari abahanga cyane. Ntabwo rero byatunguranye cyane. Clementine nawe ni umuhanga. Byagaragaraga ko ashobora gutsinda, cyangwa nanjye nkatsinda, cyangwa na Eliezer agatsinda. Yego. Aha, wabwira icyo abantu bagukurikiye, yaba bari kukureba n'abakumvise mu mwanya ushize, n'uburyo wishimiye ibi bihembo? Ndishimye, ndishimye cyane. Murabona ukuntu nambaye, akanyamuneza ni kose. Ni ukuvuga ngo Home Golden White ni ikigo kimeze neza, nawe nagushishikariza kujyamo. Birashoboka ko nawe watsinda nk'uko meze ubu ngubu, ukagira akanyamuneza nk'ako mfite. Rero ikintu mbabwira, by'umwihariko abantu bari mu rugo i Gisagara, nibakomeze bakurikire Radiyo Imanzi, bakurikire ibiganiro byayo, cyane cyane ikiganiro Nezerwa gitangira saa 7 z'amanywa, bajya baba bashyizeho urushinge. Nawe birashoboka ko ejo cyangwa ejo bundi ushobora kugira gutya ukaba ari wowe uri hano. Ugiye kwiga, hari amasomo n'ubundi wahawe yandi ajyanye nabyo, uzaza kubyiga mu ntangiriro y'uyu mwaka nk'uyu nguyu. Kuba mu bantu b'ingenzi batoranijwe, ukaba ugiye no ko hari n'ibihembo ufite, biguha ni iyihe ntumbero biguhaye muri uyu mwaka? Yeah, nk'uko twakomeje kubyiga n'ubundi mu kanya keza twagiraga mu kiganiro kitwa Iga Time, hari byinshi twagiye twungukiramo. Rero mu ntangiriro z'umwaka dufite intumbero yo gutera imbere, cyane ko tugiye no kwiga. Ni amahirwe mbonye yo kwiga, ni ugukurikirana amasomo, ibyo nziga nkajya kubishyira mu ngiro aho ntuye. Yego. Ni ayahe marangamutima wari ufite rero k'uyu munsi, cyangwa irindi jambo wasangiza abandi bari kukureba n'abakumvise? Abari kundeba, murabona akanyamuneza ni kose. Mfite ishimwe rikomeye kuri Radiyo Imanzi, kuri Home Golden White. Ni ukuri ndishimye, ibigaragara byo ndishimye, ntago nabihisha. Akari ku mutima gasesekara ku munwa, murabibona. Murakoze cyane, Damour. Uketse niba hari akandi kantu wakongeraho. Akantu nakongeraho ni ugushima. N'ubundi nashimye, ariko reka nongere nsindagire, ndashimira Radiyo Imanzi na Home Golden White. Murakoze. Murakoze.